Gael yamuhaye appointment yuko bari burebane match ya America ya finale bari kureba n'u Faransa bari kureba match za Jeux Olympiques dukore nyo dufatisi aba ukomeje kwibaza se Melody bite se ko tutamubonye we ngo n'uko chaka kuzamenya umuntu ngo witwa Crema ukora mu gushinzwa abakozi muri iriya nyubako Crema eh ngo yitwa Crema mu myaka 2 ishize nibwo twabonye club ari remereye mu gihugu ya yari indirimbo yahuje The Ben ndetse na Diamond Platnumz ni indirimbo ari nini kuri we ndetse no ku muziki nyarwanda birumvikana nyuma y'indirimbo yakozwe na Mico The Best ari kumwe na Diamond ariko amashusho ntabwo yakozwe gusinge iyo byasabye ko The Ben ajya muri Tanzania bajya kuyikorera yajya muri studio bari ihurira baraganira bari n'igihe kinini gusa The Ben ajyayo ntabwo agiye wenyine yagomba kuba ari kumwe n'uwemeye kumufasha mu muziki hanyuma muha pasa iyi ikurabye agomba kumukorera birangira ikozwe ariko ibyavuyemo nyuma yaho ngaho niho hajemo ibibazo bivuga ko The Ben ngo yahemukiye uwo mushoramari bari kumwe ngo ari we Kalomba Gaelle we coach Gaelle bivuga ko uwitwa Medbeat warufitanye ubushuti cyangwa se imikoranire na coach Gaelle binyuze muri 155 AM mwanabyumvise cyane yungu ni waje gutangaza ko coach Gaelle ngo yishuza The Ben ari hagati ya miliyoni zigira kuri 73 hagati ya 73 na miliyoni 100 ngagomba kumuhereza cyangwa se amubereyemo ankaba n'amafaranga ngo yashowe kuri ikorabo mwabo imyaka 2 ishize akaba naho ngo havuye ibibazo byose mwagiye mubona biri hagati y'ababombi gusa nanone abangabo mu ko ari babiri ntibigeze bajya mu itangaza makuru cyangwa handi hariho hose bavuge ko ngo bafitanye ibibazo uhitwa Gaelle akomeje kubikwepa cyane avuga ko atigeze agirana ikibazo na The Ben. The Ben ntigeze anabivugaho na rimwe. Hanyuma y'ibyo bibazo byose mu minsi yashize nibwo mwabonye integuza z'indirimbo yitwa Sikosa n'indirimbo ya Kevin Kaze yahurijemo abahanzi babiri ari we The Ben ndetse na Element. Indirimbo barayiteguje ava kizasohoka ariko biza kurangira idasohoka igihe bari bashatse cyangwa se batangaje ko isohoka vuba. Hanyuma bamwe babikurikirana hafi baravuga bati indirimbo yitambitswe na coach Gaelle niyo bashize mu majwi bitwaje ko ngo afite ibibazo na The Ben ati nabwo akemera ko indirimbo isohoka kandi afite ibibazo na The Ben abandi bakavuga bati coach Gaelle itambitse indirimbo kubera ko ngo bakoresheje umuhanzi bakorana cyangwa se bafitanye amasezerano n'imikoranire batamumenyesheje atazi gahunda y'imikoranire aha ibyo nibyo biza kurangira abagabo bombi baryumaho gusa mu minsi yashize nibwo The Ben yagiye kuri Instagram muri story yandika avuga ko igihe kigeze cyo gukiza cyangwa cyo gucungura urugana rw'imyidagaduro ndavuga ati birahagije byabaye birahagije enough is enough n'aya magambo yanditse gusa ntabwo amenye impamvu yanditse hanyuma rero ku mugoroba abagabo bombi baje guhura bahurira muri Kigali Universe inyubako iri mu biganza bya Gaelle bahurirayo bakina n'agapira muri kita kibuga gihari baraganira basangira n'icyo kunywa ubundi hanyuma mu masaha make ashize nibwo The Ben yagize gutya n'amafoto yafotoye n'uwitwa Manzi Felix abasanga foto y'ibyamamare cyane cyane The Ben bayashyira hanze The Ben yashyize hanze atagenga coach Gaelle avuga ko abavandimwe bongeye guhura ati igihe kirageze ko dukora ati Rwanda tugafata isi ibintu nk'ibyo ngibyo na magambo aya magambo yanditse ibi ngibi nabonye bamwe babyakiriye neza baravuga bati aha ati none wa muriro urashize ubu ngubu urazimye ati kwa kwangana kwa gutirana amagambo birarangira none muri comment bandika ngo haleluya amen n'abandi ati Imana yakoze ibitangaza kuko benshi bavuga ati ntabwo ibi ngibi bishoboka ibi ngibi twavuze mu kiganiro ubushye turavuga tuti ibi ngibi bizakemurwa n'uko abangaba bombi bahuye bakakemura ikibazo cyabo kuko ibi ngibi bikomeje kugira ingaruka ku bandi bantu batigeze bagira mu ruhare twavuga Kevin Kaze n'imyidagaduro muri rusange ibi ngibi bongeye guhura hanyuma umuntu akibaza ati se none nyuma yo guhura twitege iki cyangwa se niki cyatumye ubundi abangaba bahura ni indirimbo igiye gusohoka ni ibibazo byo bashyize hanze cyangwa bagiye gukorana venke havutse ibibazo by'imikoranire hagati ya bagabo bombi ko bose nabo barubatse ubwo mu myaka 2 ishize bitinira ndirimbo cyangwa se projeria y yari ya coach Gaelle The Ben na Diamond Platnumz biza kurangira bashkwanye coach Gaelle abivamo afata Bruce Melody nkuko ibyo twabigarutse cyane ntabwo nziko numwanya wabyo ariko kuva icyo gihe kugeza ubu
bano bagabo bari batarahura ngo basuhuzanye bigeze no kuba bahurira mu bikorwa cya RPF inkotanyi intare conference yari rusororo babatumiye ntibasuhuzanya banga gusuhuzanya umwe aratambuka n'undi aratambuka bahuriye mu nzira imwe se bari bari hamwe banga gusuhuzanya urumva ko ibyo ari byaramaze nyine kuba none bigeze ubwo gayire rero akurana na Bruce Melody avuka ya byamindi y'amatimu urabizi ego haje mindi y'amatimu by'amatimu n'iki banda kavuga ati Melody rimo ku profit namo ubwo ngo vuge ngo yatumwe n'iki byose mu gitaramo cyo mu Burundi The Ben akora igitaramo ngo bafite ngo itimu irashaka ku gitaramo cy'iki n'iki cyo gitaramo n'iki byose biravuka ibyo byose indirimbo yeje bune niyo isa nk'yasembuye no mubano wabo niyo abayinkizu yakaboze gatabaze ariko biba numugisha wo kongera guhuza abantu bagabo bari bamaze imyaka ibiri babare barebana yingwe niko twabyita nubwo iryo jambo wenda ryaba riri tumaca ariko niba umuntu ashobora guhura n'undi ntamwe n'umuzuzanye n'use ari ingurenzi yo ngiyo babyara bayi tumaca rero nyuma yirandirimbo ibazo byabaye no twabigotsa hano mu isobora dai no mu bigano bitandukanye twakoze byagombaga ko haba himbaraga zirenze kugira ngo umubano wabuzahuke indirimbo ibone kubona gwa head kuko bajya kwandika ngo inafizi nafu kwahera ari kwica umuziki ngo element agomba gutegeka ibingibi ibyo byose byari gukoma nkokora indirimbo ya sikoza The Ben ni wafashe ya mbere asaba Gayeri ko bahura bakaganira kuko barakoranye bari inshuti uri bukagayeri muri America n'abajya bakoresha ibiganiro The Ben bari bafitanye amakontract ibintu byo gufatikanya bose bari abashuti abavandimwe karakantu ko baragapfuye ntabwo byari kubuza ko ubufasha intambwe gateri ya mbere undamyima amahirwe kuko hari akeneye ko umwe ava kwizima gakira hasi ubwamane cyangwa se ubustari n'amafaranga kavuga ati reka dushaka umuntu urambye The Ben wafashe ya mbere niwaciye bugufi acha bugufi asaba ko habaho guhura bakaganira nta muntu wabayeho guhuza abantu bagabo ko ari babiri uri ya wagati tumubona ari kwa TV Force ibiganiro byakozwe n'ibyatuma ntibyatuma biyunga ibiganiro bya showbiz cyangwa bya he bya showbiz nyine bano bagabo ubwabo barebyona inyungu ukuramo inama zatuma bihuza ibyo navugaga kuvuga ngo wenda nk'umuntu runaka yajya afata Gayeri cyafata The Ben araza bashyira gati barabo uramuvande bwe bari kumwe sari twa Kevin Foster bahujwe n'umuntu witwa Jimmy Muyumba uyu yitwa Kevin Foster uri hari abantu bavyibuke neza Jimmy yaramaze imisiri muri Kigali University Jimmy ni shuti na kuri Gayeri seka munganire baganira n'iki bisa naye tegura gigahunda mu kwezi kwa turi mu kwezi kwa kangahe kwa munane mu kwezi kwa gatanu Ben yandikiye Gayeri amusaba ko bakwiyo baganira ibyo ngibyo byaheriye aho ntiyanamusubiza amurya sine hanyuma ibyo bindi bya process wari wazisobanuye ejo bundi bageze kuri iyi ndirimbo kosa niho niho byabaye nyibusting element yari amaze kuganirizwa na 1:55 AM nabwiye kubaganira ari ku munsi wa kane ku cyumweru aza guhura na Ben bari bafitanye gahunda yo kujya kureba video na Gad bahuye na Ben ari kumwe na Ben na Gad ndetse n'undi mugabo element nibwo yabamenyeshaga ko bamwangiye ko bamusabye ko atagaragara ayivamo chorus yivamo kuvamo n'amashusho yayo ariko element ababwira ijambo ibyo nabisubiyemo hano muri cyakigano twakoze ubushize ati ko banganirije batari kuntera ubwo bacyase batari kugira kunkiraho pressure n'ibiki numva batuje bari pose ese nakuntu mwakwiyunga nakuntu ibazo mwabisortinga noneho project aba yakomeza Ben yahise amubwira ati nge yahise amwereka telefone ati reba na chat nge na upload nakoze approach njewe ndi flexible ku kintu icyo ari cyo cyose cyampuza na Gayeri cyateze imbere cyangwa se cyakemura ibibazo bibi aho ariko inzira byacamo yo ntayo nzi kuko yaramwandikiye nta bundi bujuju bwari afite uwitwa element yasubiye muri 1:55 AM narabibabwiye abibasabye element nta ijwi rye ntago ryabwira umukiri cyo gukora ya nyine yabaye umukozi urumva ati uraje umbwira icyo z'amafaranga ashoye n'iki byose bigira inama yo kubicisha ku muntu witwa Jimmy Muyumba ku bantu batamuzi ni umuherwe uba muri America abatamuzi bagiye kureba amafoto y'ubukwe bwa The Ben baza kumubona yari pare wa The Ben nawe wa sponsorize iriya ndirimbo ni ndirimbo nyine ukorwa byose niwe wayimenyemo amafaranga ariko akayimenamo juste atari ukuvuga ngo agiye ngo kuba mana ya The Ben cyangwa iki n'ugutera umuvandimwe kandi Kevin Kadia akaba ari mubyara wa Jimmy Muyumba so rero izo nzira zose
abakire even n'indirimbo ijya gukorwa uwo munsi bari Tanzania hari amafoto yasohotse bari muri iriya nyubako bari mu barakina basket kabisa na bamelodi na bamuzi bari kumwe cyane ikindi cyakabiri hari namakuru nabonye yuko bari mu biganiro by'uburyo ki Jimmy yaguri imigabane muri iriya nyubako ayo makuru yariko yo ntago nyize ijana ku ijana ariko cyane ko hari ibikiri kwagurwa muri iriya nyubako ni simfura iwacu kesa bwo nsika muri YouTube ari mu baganirijwe buri byo byabaye ibiganiro byabaye mbere harimo n'uwitwa Haji Yusuf Mudaherana na bakire baganirije kugira ngo bare ko bashoramo bagura cyane ko baracyayagura kandi nibyo nibyo abantu batazi business nibo babifata nka weakness ariko nka yari umenyereye business aba azi inyungu z'ibintu aracyaguramo ibintu byinshi muri no kwagura business kugira ngo ikomeze itere imbere so hanyuma rero ijwi rya element ntago ryagombaga gukora imbere ya gahe ntago ryari rinini bahaye ikifuzo Jimmy Muyungu umuntu aba batumye banajya hiryiri ya Tanzania uretse no gutuma banajya yowe na gaye ntabakire bagira ibyo bapfa bakire bapfa barana barusha cyangwa ni shuti cyane n'amadiri amafaranga barebanye maji ya USA na n'utiko na ibyo ari cyangwa babijyamo ubundi umukire ku cyubahiro nicyo kintu cyadanje cyangwa se umugore amafaranga oye amafaranga baba yafite nyine ni nyuma mvitwa bakire ahubwo icyubahiro y'umushotse kumushyirwa nyine murashobora uvuga ngo kanaka ngo ari karakuruta kanaka ari ibintu nk'ibyo Jimmy yababwiye ko ibyo ari ikibazo toto yabanje kubaza uruhande rwa Ben rwo yararuzi ariko abanza no kubaza amakuru ubwo yabanje kubyo ari kuri ba kugenzi we ravuga ati uke kabanze mu buganize ndabiko bikunda Gael yamuhaye appointment yuko bari burebane match ya America ya final bari kureba n'u Faransa bari kureba match za Jeux Olympiques kururi ya munsi rero nibwo bemeranyijwe ko ibibazo byose bigiye gushyirwa hakado ariko ibyahise bakabireka bakafokasinga kubiri imbere birimo n'indirimbo sikoso ibiganiro bya nyuma rero byabaye kuri uriya munsi barebanye match ya Olympique barangije bamaze no kureba match bari gucelebrating bafata ka video aka video ka postinzwe na mwenyewe Jimmy Muyungu kuri status iwe ya WhatsApp na kabonye kuri Instagram na story ya Instagram niwe wa ki posting ati timu yuko kubari bazi nta kintu yanditse yanditse USA nyine ngo bishimiye insinzi ya USA ariko kubandi bakurikiraniraga hafi by'umubano w'aba bantu bombi babonye ko hari ikizere abantu bahise batajya kubihuza navuga ngo bya bihumbi makumyabiri uretse no kuri Jimmy murasangira mwakinanye Jimmy guhereza umuntu uretse na Jimmy na coach Gael ibihumbi makumyabiri ntabwo yamwishyuza mana ntabwo yamwishyuza none umuntu bahura na ubu subu areze yahiremo ibihumbi 90 nabingahe ntabwo yamwishyuza miliyoni 60 zo mu Burundi zo Zimeza izimishuye atazi nuko zari. Nta kibazo cy'amafaranga afite cyo baragikemuye. Zimwatana ariyo. Ariko kitaye cyo two dufaranga ibihumbi 20 dolari ngongo. Nyine icyo cyangwa n'ibyari nakubwiraga by'icyubahiro. Hari harimo iki kibikeze. The same nuko banohereje ndetse bakabikana cyane no ku muntu witwa Kenny nabwo bikanga. Nyine batareshya ntabwo baramukanga ntabwo bikura. Abakiriyo icyubahiro cyabo nyine mujye mukibubahira nabakire. Erego umukiri ubwiye ati nuyigenda gutya urungukamo iki cyangwa se uragenda abyumva vuba. Ndetse hari n'andi makuru yuko bashatse no kubicisha kuri boss wacu Jado. Ubwo Jado muze kumubaza ayo makuru na baraya. Ngabe umuhuza. Biranga. Uri kubyumva izo processes zose zarabaye kuko murabyuka Jado yakoranye na Melody ariko kubabizi neza Jado niyo hahaye ikiraka cya Techno The Ben muri 2022 kandi n'ubu barakora cyane yaba Melody na Ben n'abari abantu abakire bose babari inshuti abakire bose iyo mutapfuye icyubahiro n'umukire muri icyo nibyo nuko kugira ngo n'ubu se mucyatabaye inshuti n'umukire abinshuti ntandu
Uri kubyumva? Abanye muganira iki? Abayanganya baroga na. Abayanganya baroga. Jimmy rero kuri iri match nibwo basangiye agakofi. Barangije baganira n'uburyo kibakemuramo ibibazo. Amafoto mwabonye rero ntabwo yafashwe uyu munsi ntabwo yafashwe ku munsi wa mbere bahura. Oya yafashwe nimo. Habanje kuba ibiganiro mbere bukeye bwaho barahura barahuza. Ariko haza kubamo ikibazo cy'ukuniza inkuru za yago zari ziri ku dominatinga ikibuga cya showbiz. Hari big energy. Kandi bashaka kwikorera n'indirimbo zabo zikajya hanze. Kandi nabo bakeneye bari kureba ibikeneye. Nabo kwiyunga bariyunze. Nabo barabikeneye. Bakeneye ko bina trendinga igakuraho utuntu twose. Ikosa ya trendinze muri kiriya gihe. Iyo baramukoze. Yari meze nk'icyo nk'icwendere mu kuntu. Byahuye. Ariko isagaya yago yayisimira showbiz yose. Imira na sikosa. Imira ni nyene byose byagendeye. Sikosa bigendeye. Bitabigenderamo bigiriye inama nabahanga cyane yani bazima bahita biga gahunda yo kuba bakubura ikibuga no muntu nka Ben kuri showbiz ni mubi cyane buri Ben ni kankubwiza ni mubaya yavuga mu tipe n'anye kuvuga ngo numurara uri ya mu tipe n'uri rwega cyane nakora showbiz kandi uzakubwira ngo Ben yaranyishwe uwo muntu uzamenye ko ari umuso yiturije yitu cyangwa se agakora kanu abandi bagasakuza yoroshya makajwi ke uri kubyumva uri venkera akagukombereka kuburyo niho afite ibintu you know yafashe yafashe kwa niyo strategy kwa kane nejo yafashe kwa gatatu nimugoroba yafashe nimugoroba uriya mwabonye yitwa uri umwe muri afoto ari abantu bahoze bavuga ngo ngo ne bahuje ngo harabibeshye ngo ne bahuje ariko uriya yitwa Kevin Fosse wenda bari ku YouTube ntabwo ari kumubona umugabo wambaye ishati y'umweru ababonye babonye amafoto umugabo ari kumwe yitwa Kevin Fosse ashinzwe bahise bafata gahunda rero ashinzwe marketing muri Kevin Universe okay iranyuma kwese n'ushinzwe marketing ariko nshaka kuzamenya umuntu ngo witwa Crema ukora mu gushinzwe abakozi muri iriya nyubako Crema ngo yitwa Crema kunabonye afitanye isano na umuntu mugiye cyangwa kuzamumenya mukanya agenda agenda kumushaka ari cyo gihari Rekane kubivugira kuri mikoro. Ndaza kugira ndaza gushinga abakozi. Ushinga abakozi. Iyo ngu yashinzwe marketing. Sinzi ibyo bintu noneho wa undi murumuna wa Gayeri ni ushinzwe buriya. Irindi ni irihe? Nde murumuna wa Gayeri. Ndavuga uwo ngo witwa Crema. Crema ni bari hirwe ne muhirwe. Ndaza kurara mbime. Ubwo ngo twamushaka. Buriya witwa Crema fitana huriye n'abakozi ubwo saba harimo ba Crema babiri. Buriya yitwa Kevin Fosse yakoze kuri Tredis ashinzwe amasoko ni ushinzwe marketing ya Kigali Universe. Yewe wabona mo hariya nyina. Ngo ntibabihuze no kuvuga ngo yabahuje. Ni ushinzwe marketing. Hanyuma rero. Icyaje kubaho ni iki bahise bafata gahunda yo kuvuga ngo reka kongere tuzibura ikibuga. Ati kesho tunategure. Tunategure siko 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 sabura igiye guhita isoko. Reka tutegure. Nusari kintu sigaye. Gusoka nta byose byarangiye bwa abanyarwanda amenye ko vuba cyane bayiwa. So bahita bafata iriya gahunda rero yo kwita ba gusohora iriya foto. Hanyuma banavuye mu kinyarwanda batinze cyane. Cyaba natinze muvuyemo banatinzemo ijoro ryenda gucya. Bavuyemo mu gukerera nka saa 10 gutyo batinzemo kuko bamwe batinze no kubyuka. Arabyutse mu kanya twaje tuvugana. Nuko rero operation yose yagenze. Abyutse ruko poste. Wabahuje nuko byagenze byose. Ayemaze ayo mafaranga koko bit yavuze. Ayahe. Izo miliyoni 75. Ni jana nyine. Inde yamwe dibiti yize kuvuga abiya byaranje. Biriya by'amafaranga rero ntabwo abuzakuriye. Babisolvinze. Kamubwire ikibazo cy'amafaranga ukuntu kimeze ako ngako ubwo sinzi ukuntu nari ngatarutse. Mu bwumvikane ikibazo nyamukuru Gayeri yashinjaga Melody kwari ukumwishyura amafaranga ubundi 92,000. Inde Ben. Niyo Gayeri avuga narivuze. Yaravuze Melody Inde Ben. Kuri Ben. Amuga kagomba kumwishyura 92,000 biva ku muteguro wa yandirimbo bakwenye na Diamond kuva muri America kuko ngo niti cyo bivuga ko ari wayimuguriye byose expenses zose kuko yaramuvanye muri America yaje muri Tanzania Ben we akamubwira ko amafaranga yakwemera ko yamugenzeho ari amafaranga 52,000
ko ayanda ari kuvuga arimo arashyiramo nayo yabaguriraga mu kabari usibye ko nayo ngayo atamugurije yari proje kandi ni gayero wayivanye yego nico nubundi Ben ntamwenda yari Ben ntamwenda ari mugayero Ben we yabije ntamwenda yari muri uburyo bwo kuvuga mu gihe yari proje the Ben we yari vuze ati mbonye umushora mari ko nkeneye kuri abimeze gusa rero nabo umushora mari ntabwo ari maguriza the Ben kwa nibigeze bavuga ngo yamugurije ntabwo yamugurije ntabwo yamugurije cyangwa ubwe we kadusinye ni expense zagiye kuri iki cyiciro cyose nka The Ben naryo si izina ry'imvugo rimwe nawe abagomba kwihagararaho kuko icyo gihe byagiye regano muri Amerika ya mureze no muri Amerika buriye naha hari urubanza ubwo ari byarabyarangiye bahuye ntabwo byarangiye ngo barabaruvanye muko byanyu nako kuko mu gushaka umuti w'icyo kibazo baganira na Jimmy bavu yamubwiye ko ari umukire gahera uri umukire tibangana n'umwana kandi gahera ati uriya n'umwana tibangana n'umwana ati mureke tibangana n'umwana bakintu kwavugana kera nakantu dufagasabona ariho n'utwo kwitunga ahubwo ngwamubyaza umusaruro tumukoremo business kwari kwakoresha izina ukamubwira uri kubyumva ne uko ibiganiro bya bitumukoremo business twiga umushinga ikabakire baganira ariko na uriya mwana turiya dufaranga n'utwo kurya bavuga ko ibihumbi 40 nibyo kurya naka nayo gura ka henese nayo gura henese bajya batebya ariko bigeze kubona ishuwa ngelementi amusanga kibagabaga Jimmy yarabwiye ngo ufite ikihe kibazo nabatebya ngelementi ngo aravuga ngo urumva ngo arafite utubazo twa miliyoni ebyiri niyo mpamvu nagurije indirimbo ngo ho yagusi nakubwiye ngo amafaranga y'amayinite kuko uyirebye fagitire sinakubajije niba waburaye niba waburaye ndi kukubaza utubazo Clement ntabwo ari ugutebya kuko muri universe hari agasayidi bagira ka VIP kwinjiramo bigusaba kwishyura inzoga y'ibihumbi 300 nibura kuri kontwari urumva rero harimo amashyi inzoga za miliyoni 10 inzoga za miliyoni 20 umukumwa miliyoni 2 baraziverisa bari nko kuvuga n'amazi fagitire baraziverisa so rero Jimmy ni umuherwe nanamushimire cyane nanjye yarangabiye yangabiye inka niyayo se warayicyuye nzo byo kwaje kwicyura umuntu umugabo w'ijambo Jimmy ntu ndavuga wowe warayicyuye ibahehe ibahe ibahese kremaroro yewe kremaroro ibahe iwacu ntarugurituugire kremaroro yee ikibazo se kugisubishije ikibazo nyine none ngo wagihani ibigitwe inka ibahe ibigitwe yufamu rwacu ntabwo ari famu famu ni inka nyinshi aho inka zororerwa ni urwuri yego aho wari rwaza mufite urwuri se mwana y'inyanja utazi ikinyarwanda oya erega ntabwo yakuriye iri mu rwuri rw'igitwe ngiye nabaye hanze cyane bivuze ko gahere nyiremeye kubera inzu ariko hanze y'inzu za Zanzibar abakire rero nuko barangiye bivuze ko gahere yemeye guheba amafaranga yose birabiza ahubwo baganira mu buryo bwa business bitari kera ikintu cyitwa bato muraza kucyumva noneho cyagarutse cyahitaramo turakibona muraza kubyumva ndetse na proposal y'amahoro igitaramo turakibona proposal y'amahoro nayiri uretse igitaramo turakibona cyane igitaramo kiri mu byo baganiye ndetse biri no mu byo kubwishyu The Ben azishyura Coach Gaye kuko mu biganiro bagiranye Jimmy yamubwiye ko amafaranga kuba yaramubaje ati umuntu wasenye kontra ya miliyoni 50 ariyo amafaranga afite ku mwaka ibihumbi 50 cyase ka tukite 60 arasigaranye n'abana kandi afite ibyo agomba kwitaho n'ibyo byose n'abana ati dore nagashu azaba afite uruhinja iyo tuturu dufaranga two kugura pampa atahubwo wowe atahubwo akagombye no kuvura ko no kubyaza umusaruro hanyuma rero abakire biza kurangira bumvikanye ku gitekerezo cyo kwiyunga gutyo ndetse no gushyira business imbere kurenza ikindi gihe bigeze bakorana business cyane cyane uko bavuga bati reka dukore inyo dufatise hanyuma abakomeje kwibaza se Melody bitese ko tutamubonye we ngo Melody nasowe Melody nta ruhare yarafite muri iriya case kandi cyo zafanye na DB akona bindi n'icyo zafanye na DB nta cyo zafanye ni tangaza mu kuryo cyagiye rimwe dushenga bagacengana ku bagiye bakorera bose abyo ari ku bundi inambara y'ubutita bitandukanye na Melody nta cyo zafanye rwose igitaramo cy'Burundi
gutya na gutya n'ama message agasohoka nyago murabyibuka so nago Melody na The Ben bigeze bari byashobiza ngo dusenye ubwo akora muri bana vuba byanze bikunze oya kubayikoze kora bo nago byabari bibiri bakomeze bakomeze bahangana kabisa ibyakora bo rabo nago yabirivuye Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Y'imyidagaduro muri Kigali. Yatangiye kandi ari universe. Je suis un peu plus de temps.